Ndabasuhuje cyane bakunzi ba channel yacu Dieudonne Foodz TV, mukomere cyane aho muri hose. Bakunzi bacu rero nagarutse. Uyu munsi nabateguriye iki ngiye kubereka uburyo ushobora guteka imvange. Ni ibiryo bitandukanye ariko umuntu ahuriza hamwe akabiteka, nibyo twita imvange mu Kinyarwanda. Imvange yacu rero turayikoresha iki? Mfite ibirayi, nkagira igitoki, nkagira amashaza, nkagira onions, ibitunguru, nkagira pavuro, nkagira garlic cyangwa se tungurusumu, nkagira tomati. Ibi nibyo ngiye gukoresha imvange yacu. Nkagira na tomato paste. Imvange iraryoshye, ndabarahiye. Mfite umunyu, nkagira n'amavuta. Ibi nibyo ngiye gukoresha iyi mvange, iraba iryoshye. Bakunzi bacu, mujye mukunda gukurikirana iyi channel, muyisangize n'abandi, ari byo gukora share kugira ngo nabo bamenye guteka amafunguro aryoshye kandi mu buryo bworoheje. Iyi mvange iraryoshye, ndabarahiye, ndabiryoshye kabisa. Abakunzi b'imvange nishya ndabatumiye, muze dusangire. Abari hafi, abari kure ntago dushobora kubacura. Aho muzadusangira muzasanga tutabacuze. Tayari safuriya yacu yatunganye, twongere dushyiremo amavuta. Aya ngaya arahagije. Ibyacu ntibitinda, murabona ko bamaze kugezamo ibitunguru na pavuro. Kadupfundikire. Ibitunguru nibimara gushya tubongeramo garlic n'indi tomato. Kadupfundure turebe ibyacu ntibitinda. Tugiye gushyiramo tomati, murazibona, izi nizo tugiye gushyiramo. Ibyacu ntibitinda, murabona ko tayari. Umuntu ashobora kurya neza yibereye mu rugo atiriwe ajya kugurira ibyo kurya muri ya mahoteli aduhendera ubusa. Ibi birayi rero tugiye kubikata muri ubu buryo kugira ngo imvange yacu ibe imeze neza. Turebe uko imvange iraryoshye kabisa, biragaragara. Reka dushyiremo ya tomato paste yacu, iyi ngiyi.
Ndabarahiye imvangira ryose kabisa. Tayari reka dushiremo ibi birayi byacu ahangaha. Yari, da gemma. Invange. Ibida inevitoki, namashaza, davarahie, la video secavis. Namu mravona co di garagaz. Cadufundi kire. Akanya gato turapfundura. Turaza gupfundura bihiye. Mbega imvange, mbega imvange. Angela Biosi Kavis. Tayari, byacu ndi bitinda, murabona ko ifunguro ryacu ryabonetse. Ubugiye kuri. Kuri rya abari hafi muze dusangire. Murabona ko mbite n'urusenda. Bari hafi mwaza tugasangira. Mwakoze rero gukurikirana uko igikorwa cyagenze. Mwibuke gukora subscribe, share, like na comment. Ndabakunda cyane. Bye, tuzasubira.